Ni ukubera impamvu z'akazi, ntabwo ari ngewe gusa nyine, nanjye mba nkukumbuye, ariko kubera akazi nyine umuntu arabinegirija. Chéri, ukwezi kose koko? Urabona nanjye ni uko bampaye agakonji. Ubona hariya muri USA kubona umwanya, kandi na telefone ntabwo tuba tuzifite, ukumva ko kubona time aba ari biba bitoroshye. Mbese ni ikibazo gusa nyine tu wumve ngo nari maze igihe ngutekereza, chéri wanjye no. Noneho ntabwo ubizi ngewe, Yesu, uzi ko nanakurota. Njyewe wambaragamo uko byagenda kose, ahantu nabaga ndi hose, ibyo natekerezaga byose, wumve. No. Tekerezaga noneho nkanasusumye. Njyewe no kujya maze byari byananiye, ntabwo ubizi. Uravugisha ukuri? Ni ukuri pe. Urambona. Iyi chéri, wumva nyine ni ukuri pe. None se wanzaniye agati? Nakuzaniye agati. Eh, Chéri, haracyariho igihe, uko byagenda kose uri bukabona. Ko nibereye hano mu mugano se? None muraziranye? Eh. Reka reka. Hari ukuntu ugenda amahirwe akaba akuguyeho. Akaga turagendana. Iby'akaga se bagendana? Iyi nyimbarutso ziturutse. Eh, Simbizi. Ndebera nawe. Eh. Ibyo nkubita ni nk'ibi ngibi. Nta Chéri, nanjye sinzi ngo ni hejuru muri giriveri harimo za nyiranza baba baziti. Umuntu ntabwo ari bene. Chéri, twibuke. Mwa. Nyumvira wagira ngo ni urwanda rw'injangwe. Mwa mwa mwa. Mwa. Eh. Twavuye hano. Iki iwabo hashobora kuba bajyanye abingi, ntawe wamenye, tujye kuri ahandi twivane. Ngo haba za nyabingi, urumva niwa. Chéri, twigendere rwose. Niwaca ndabona nabi. byari byo ntiwabikeka. Inna lillahi. Yari ugira ngo kera yaba ari nka kera nkijya za runo kirori ry'isuka gikubita umusuzi wa cucu mwiza mwiza, ariya magambo se cyakongera kuyavuga? Ariko wacucu ko. Aba data. Dayila. Yewe man, buretse ngiye kuva kuri phone, buretse manza mvugane n'abo bantu, ndaje tuvugane gato. Njye ndi kumva hano ari no kunuka amabyi manda kitiye. Ahubwo se reka mbabaze, oya, reka tujye tuvugisha ukuri. Hano katari muri Edeni, hano ko nta busitani bundi buhari, ubwo mufite iyihe ndwara? Murwaye iyihe ndwara yatuma muza kubangamira umuntu mukaba mwana mwicarira? Ahubwo si ubwo. It was at this moment that he knew. Umva na kiriya nacyo, nyumvira we. Aramfurere, dore n'ibisa, dore bya bisazi bikontora abantu binereye bikuri. Ah, ni ahantu ngezeho nsanga baninereye, wabona nanayicaye. Bavuze ko ari uko utiheshye. Bro, umva se nawe, mwanyumvira ukuntu barimo kunshinga bambwira ngo ntago niheshye. Ajya ngo cyayi ibintu ariko rero njyewe nangiye kugira akantu ko gukeka ukuntu. Gute? Nta kuntu uyu muntu mwaba mutaziranye. Ngewe sindumva impamvu uri kuvuga ngo turazanye, tuzanye he? Urabona ukuntu ari kutubangamira ngo turaziranye. Hanyuma wo mutaziranye se, kuki ahantu hose turi kujya turi kumusanga? Nyine nanjye nicyo kibazo ndi kwibaza. Bivuze yuko mwari mwahanye gahunda, noneho nkatinda kugenda amasaha akabafata. Reka gutekereza gutyo rwose, ngewe mpana gahunda n'uno muntu ugira ngo sinde namuzi. Mbwira ukuntu umuntu yakwifata akaza akicara impande yawe nta gahunda mufitanye. Ariko ari kwicara impande yacu twese, ntabwo ari kuvuga ngo ni ngewe arabanuye. Ahisemo twebwe akaza kwicara impande yacu, kandi aha hose haba hari guca n'abandi bantu. Muri iki kibazo nanjye ntabwo. Ahubwo ubwo Ntabwo ari ngombwa. Nyine urumva Garamfurere ni nimba nari Umva se, umva se, umva se, ndi muri Edeni ba nta n'ibisiga urimo kumva ngo mwa. Ah, ibyo byose birimo. I don't want peace. Eh, Imana iracyafite akazi. I want problems always. Wowe n'uyu mujama wawe ndi kubona muri kunyina agakino ntazi. Ngewe ntabwo numva ukuntu wagenda gutyo gusa. Umva nyine. Umva, nta bya chéri hano man, namaze kubibona ko muri kunyina agakino, urumva mwabonye ndi tenesi mudunda mwebwe. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Twaruka ubwo n'umuruho rugiye he? Nanjye sinzi aho agomba kujya. Agakubita amazi mu cyimbo cy'ijwi n'agakosi k'umusuru nigure desa yawe. Nyabingi. Manza ari Satani yari ije kuturogoya. Cyangwa iwanyu baba bya nyabingisha. Yesu, njye nari muzi, nari nzi gahunda ziwe, ko mbonye kiza gutyo gusa. I don't want peace. Subire hahandi twari turi. Ahubwo shu. Naho. I want problems. Maze bite? Kari sawa. Hano ngaha muri iyi migano natandukanyijemo abakunzi muri iyi miryango wacu, ngewe ni njyewe uyoboye. Wabatandukanyije se gute kandi? Bagira ibyaha, bakuramo ibyaha. Bimeze bite? Basamba. Nahese hano biberamo koko, kuko nta hantu heza wiyubaka. Nese wabatandukanyije gute? Ubundi kugira ngo batandukane bose, uragenda ugahuragura upapapa. I don't want peace. Ni njyewe uranze. Aha ntabwo nabyumva. Ahubwo reka nigendere njye kureba abandi. Ko se ubundi kiriya cyana batanya abantu, abatanya gute se? Ngo badakora ibibi ngo mu miryango yabo, ngo ni igihangange. Biriya bintu ntabwo nabyizera nanjye. Ubwo reka nikomeza agatankurikira. You are a mumu man. Nyagira tugira ntabwo uri kubona ko nafunguye n'ibiteye. Chéri, aho se nawe? Iminsi ishize nta nubwo. Nyine birumvikana byo pe, ariko nyine nawe urabyumva. Igihe ntabwo cyari Cyangwa se ubu nkurongoye hari icyo waba. Nyine igihe ntabwo ari iki ngiki. Uyu muntu aba agomba no gusogongera kumva kure. Mwese chéri, ushaka ko tubigira hano mu butayu? Twaje hano mu ishyamba. Hari icyo bitwaye? Oya, chéri. Kuko nindira kandi igihe nafunguye n'ibiti. Wapi, ntabwo nabikunda. Kereka basi twabiganiyeho tukabitegura. Hari ukubiganiraho se kurenza uko? None ko igihe kizagera tukabana, wahetse ibyo ngibyo. Uyu muntu aba agomba no gusogongera, tubanye nkasanga bibishye, ubwo ngubwo uri kumva naba nahombye. Funke! Yakokinga karasifi mwana. Funke! Mba bro, ibyo ngibyo uri kuvuga ni ibiki ibyo ngibyo? Oh, no. Ariko rero nta muntu wumvishije uvuze. Wumvishijwe, ariko nanjye sinzi uwo muntu uhaganye pe. Ndamubwira wa mukobwa we, uzi iwanyu haba ibitega cyangwa nyabingisha? Hava ariko kuko ndumva ko byaba biturutse iwanyu. Ah, iwacu hehe? Gusa nanjye ndumva bintangaje pe, Yari nanjye nangiye kugira ngo nigirire nirasire ifi, none mpita nu wanyu ashobora kuba wowe nyabingisha. Nta nyabingi haba rwose. Umva, gumana nyabingi zawe, singiye kuzahatikuza. Ako se chéri, ubwo uransize? We, nta bya chéri na nyabingi ziwanyu sha. Nta Nshobora no kuzajya mba ndi kuburira nkumva bankubise urukisha, maze kukuvumbura ko iwanyu ziyagumana nyabingi zawe. Oh, no. Mu kanya nigeze nakubona. Njyewe mbona? Urongera urabona. Bimeze bite? Mbabarira, ntabwo ari njye babonye. Ushatse kuvuga ko nta maso ngira, cyangwa ushatse kuvuga ko yarwaye? Oya, ese ninde wigeze abivuga? Hari Arega nshatse kuvuga yuko yarwaye, nahita mvuga ko yashorobotse. You be hari mumu. impanga yawe ufite se? Njyewe? You think say they wise? Niyo mpamvu rero urimo kumbeshya. None uzanywe hano n'iki? You are Hano a ni- mumu man. Ese urumva, nabura nazanwa n'iki? Ahubwo se wewe mukobwa uri wahe? Winyegera cyane. Mva ariko ase wambwira akazina kawe, witwa nde? Izina rya uzi ko mu kanya nteranyije n'umukunzi. Njyewe nguteranya n'umukunzi wawe? Ubu ahangaha nari ndi kumwe n'umukunzi. Yampaye nka muhundi mwene Suzanne, ndakumva. No mu kanya uti uzi utangamira, uvuga ibintu ntatazi. Bavuga ibyo mutazi. Hari na uzi ukuntu bigenzanye n'umukunzi wawe. Bigenze bite ahubwo? Uzi Kari ko birangiye ampatiye kubera wowe. Apo, uwo ni imbwa, uwo ni imbwa, uwo ni imbwa, uwo ni imbwa akukatira se, ibintu by'imikatirano. Mbabarira se nyina mbyumve ko umeze gusa kugenda gusa, wowe sinanavugana nawe. Bishatse kuvuga ko se muri uru rugamba rwose naba narwanye, izi rinete zonyine arizo nsindiyemo.